Dutangiranye agafilime kacu nukora amasuku hano. Ako kamwenyura, umukobwa waje yirukanga gutya afite akantu k'akavarisi, baramuhutaje. Hanyuma umukobwa wari uri ahangaha agira gutya, bisa nkaho arimo arahunga, cyangwa se bisa nkaho ari ikintu arimo arirukanka ahunga nyine. Agira gutya afata ikivarisi yari afite hano kirimo amafaranga menshi, yasuka muri poubelle iri ahangaha. Ukora amasuku hano arimo abyitegereza. Hanyuma umukobwa agira gutya, barapfundikiye nyine, bisa nkaho agasuitcase cyangwa akavarisi hagati aho hasi nyine arirukanka. Kumbe muri ako kamwanya hari polisi yaje imwirukanka inyuma. Abapolisi babiri baje bamwirukanka inyuma, bageze hano babatoraguye ya varisi cyangwa se ya suitcase umukobwa yari afite. Bafunduye babona nta kintu kirimo nyine. Kumbe ntabwo bamenye ko nyine amafaranga umukobwa yasutse muri poubelle iri ahangaha. Abapolisi bati: "Ndakeka ntabwo aragera kure." Hanyuma abapolisi bakomeza birukanka, basanga birukanka ku mukobwa gusa nyine, ntibamenya ko amafaranga umukobwa yasutsemo hano. Muri ako mwanya umujanitor cyangwa se wakoraga amasuku ahangaha ku muhanda ahita aza kuri ya poubelle nyine umukobwa amenyemo amafaranga. Hanyuma umugabo uri ahangaha ajya gutya arafungura nyine. Ikindi cyabaye nyine urabyumva nawe. Umugabo uri ahangaha aza gutya ahita akuramo amafaranga nyine umukobwa yarasutsemo hano. Umugabo akomeza kwitegereza amafaranga umukobwa asutse hano nyine, bisa nkaho umukobwa uri ahangaha nyine ari igisambo nyine cyari kibye amafaranga. Kumbe kundi ruhande umukobwa nawe yarimo yirukanka nyine, akomeza ahunga polisi. Hanyuma umukobwa ageze ahangaha ahita abona umugabo uri ku muhanda usabiriza nyine, wari wicaye ahangaha. Umukobwa akomeza gukibuguza, agira gutya umukobwa nawe ahita aza ku muhanda nyine, nawe atangira kwiyambika ibintu nyine by'abari ku muhanda nyine bisa nabi nyine, ngo bigaragare ko nawe arimo arasabiriza nyine. Hanyuma umukobwa agira gutya afata n'ibindi byanda byari birangwa muri poubelle, atangira kubyisukaho nyine ngo ase nabi nyine, agaragare nk'umuntu urimo arasabiriza nawe nyine. Hanyuma umukobwa agira gutya afata n'uruntu rw'urukote rwari aho hafi nyine, aba ararwitwikirije. Hanyuma muri ako mwanya na kindi cyabaye nyine, abapolisi nabo bakomeje birukanka nyine, baza baje kureba umukobwa. Hanyuma bageze ahangaha babaza abaranga bati: "Nta mukobwa mumboneye? Nta mukobwa mutuboneye wambaye imyenda yereranara?" Hanyuma umukobwa bari nabo barangira ati: "Yirukanse hano, anyuze ahangaha, yirukanse agana hirya." Hanyuma polisi baramushimira nyine, barirukanka nyine, babona ko barimo kwirukanka hari we wishe ahangaha nyine. Hanyuma umukobwa akimara kubona abapolisi bakimara kurenga nyine, nta kindi cyabaye, yagize gutya ahita yikuraho cya gikote nyine. Hanyuma wasabirizaga mugenzi we wari uri ahangaha nyine arimo asabiriza, agiye kumusuza, umukobwa ahita yirukanka aranamuhunga nyine, yanga no kumukora mu ntoki. Umukobwa yongeye kugaruka kuri cya kipoubelle nyine yasutsemo amafaranga. Umukobwa arafungura nyine ari guseka rwose, ubona ko yishimye. Kumbe umukobwa mu kwitegereza muri poubelle asanga amafaranga nayo yarimo, bisa nkaho wa mujanitor cyangwa se wa wundi wakoraga amasuku yatwaye nyine. Umukobwa nyine urabyumva nawe yarababaye nyine, ararakara cyane. Kumbe yitegereje ku ruhande abona wa mujanitor cyangwa se wa wundi wakoraga amasuku ku muhanda niwe utwaye amafaranga. Umugabo agira gutya ahita aza yurira akamoto kiwe kari ahangaha nyine. Hanyuma umukobwa yatangira kumuhamagara, umugabo nyamara nyine afata akomezanya n'amafaranga nyine. Umukobwa yitegereje neza abona hari umwana watambukaga ku kagare, agira gutya ahita aza aramuhagarika. Umukobwa agira gutya ahita akura umwana ku kagare kiwe nyine, umukobwa arakamwaka ati: "Yemwe," ati, "mpereza nyine ku kagare kawe rwose," ati "kame." Umwana ati: "Urimo urakora ibiki?" Ariko umukobwa ati: "Urimo urakora ibiki?" Umukobwa ahita yagisira nyine, afata igare nyine aranyonga nyine. Hanyuma tugaruka ku rundi ruhande, ibyo birangiye nyine, umukobwa baramucukije nyine nyuma yo kwiba amafaranga nyine, we bahita bayamutwara nyine. Hanyuma bigaragare ko wa mugabo twabonaga akora amasuku ku muhanda nyine afite umuryango, yaratashye mu rugo nyine. Hanyuma hari akana kari karyamye hano, bisa nkaho ari akana ke. Umugabo yaraje nyine yicara aho ngaho iruhande rw'akana ke, ntituzi ngo akana gafite ikihe kibazo nyine. Umugabo ati: "Nyumva mwana wanjye," ati, "ndabizi ko bikugoye rwose, hashize igihe rwose uri mu buzima bukugoye," ati, "ariko papa wawe arimo arakora ibishoboka byose amanywa na nijoro kugira ngo akubonere imiti rwose, cyangwa se abashe kukugurira imiti." Bisa nkaho akana kari aha ngaha karyamye kuri buno buriri nyine ari akana k'uyu mugabo nyine, kakaba karwaye nyine, kakaba kamaze n'iminsi myinshi nyine karwaye. Umugabo agira gutya akuramo imiti nyine, yereka akana ke. Hanyuma umugabo akiri kwereka umwana imiti nyine, hari uwahise akomanga ku rugi. Umugabo aza kureba, kumbe wa mukobwa yibiye amafaranga niwe wari uje niba yaraje kuvaruza simbizi nyine. Umukobwa ati: "Ndi umuturanyi wawe utuye munsi yawe," ati, "urimo uramenaho amazi." Umugabo ati: "Bana we," ati, "reka njye kureba." Umukobwa batwariye amafaranga, twari tuzi ko nyine aje kwaka amafaranga umugabo, amafaranga ye. Umugabo nyine hano yaje avuga ko ngo umugabo arimo aramuvirisha amazi munsi mu nzu yiwe nyine, ngo ari umuturanyi we wo munsi. Ko umugabo agiye akijya kureba iby'amazi, umukobwa yisinjira mu cyumba nyine, atangira gusakasaka inzu yose. Bisa nkaho ibi byose umukobwa abikoze nyine kugira ngo ajijishe umugabo nyine, umugabo agende, hanyuma umukobwa asigare asaka inzu y'umugabo. Hanyuma umugabo yaragarutse nyine, avuga ko atari kubona ahantu amazi yatubukeye, asanga umukobwa arimo aramusakasaka nyine. Umugabo arikanze. Umugabo ati: "Urimo urakora ibiki, mukuru?" Umukobwa ati: "Nsubiza amafaranga yanjye mva hano." Umwana wari uryamye ku buriri ati: "Papa, uyu ninde?" Umugabo nyine, bisa nkaho umukobwa nyine yaraje gutwara ibyo, cyangwa se yaraje gutwara amafaranga yiwe nyine ngo umugabo yatwaye. Umugabo ati: "Umwana wanjye arimo ararakara." Ati: "Ndavuze ni va ahangaha nonaha." Hanyuma umugabo nyine yabaye nka ya nkoko nyine, yanga kuruka nawe nyine, yanga guha umukobwa amafaranga ye. Umukobwa ati: "Wantwariye amafaranga kugira ngo uze kwita ku mwana wawe urwaye?" Ati: "Ntabwo ndi kubyumva neza." Umukobwa agira gutya, ahita atangira gusakasaka nanone mu nzu y'umugabo. Umugabo ari nako abwira akana ke ati: "Tuza, mwana wanjye." Ati: "Uyu mukobwa agiye kugenda." Umukobwa ati: "Ntaho ndi bujye." Ati: "Nta hantu ndi bujye." Ati: "Ariko uzi ukuntu byari bingoye kugira ngo ariya mafaranga nyibe?" Ati: "We ntabwo uzi ukuntu byangoye kugira ngo ariya mafaranga nyibe." Umukobwa yitegereje hano, abona rya cupa ririmo umuti umugabo yari avuye kugurira umwana we. Umugabo ati: "Uramenye, mukoti, uramenye, uramenye, uramenye." Ati: "Ayo maze amezi menshi cyane, amezi agera kuri 4, nsevinga aya mafaranga kugira ngo ngurire uwo muti w'umwana wanjye." Ati: "Ndagusabye, muko, ndagusabye." Ati: "Ndabizi ko wakoze amakosa menshi mu buzima bwawe." Ati: "Ariko ndagusabye rwose, haracyari kare, haracyari kare rwose, ayo makosa wayakosora. Turamenya uwo muti utagira ikintu ukoraho." Umukobwa agira gutya, afungura umuti. Ni umuti umugabo yari avuye kugurira umwana we nyine. Umukobwa ati: "Nuramuka utampaye amafaranga yanjye," ati, "ibi byose ndahita mbimena hano hasi." Umugabo ati: "Uramenye, uramenye, uramenye." Ati: "Turamenye, muku, turamenye, uramenye rwose." Ati: "Sawa." Ati: "Ntacyo, niba ushaka amafaranga yawe rwose." Ati: "Buretse gato, buretse gato." Ati: "Ariko uwo muti, uramenye, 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 uwo muti waramvunnye, muku." Ati: "Uramenye." Umugabo nyine yemeye gusubiza umukobwa amafaranga ye. Umugabo agira gutya, akora inyuma hano hantu yari yahishe ya varisi y'umukobwa nyine irimo amafaranga nyine. Umugabo agira gutya, yemera gusubiza amafaranga umukobwa nyine, aho kugira ngo nyine bamumenere umuti w'umwana we. Umugabo agira gutya, asubiza umukobwa ibyiwe nyine. Umukobwa nawe yifata umuti, awutereka aho ngaho ku meza. Hanyuma umukobwa afunguye, aho ni ivarisi, nta kintu kirimo. Umukobwa ati: "None se noneho uhisemo gukina nanjye?" Ati: "Uhisemo gukina nanjye? Ndashaka amafaranga yanjye, wa mugabo we." Ati: "Nsubiza amafaranga yanjye." Umugabo ati: "Muko, nyumva neza rwose, ntega amatwi. Abapolisi bazengurutse iyi nzu yanjye." Ati: "Uri kunyumva neza?" Umukobwa asa nk'uguye mu kantu nyine. Bisa nkaho umugabo yari yatumije, yari yamagaye na polisi nyine muri uru rugo. Umukobwa ati: "Wangambaniye se?" Umugabo ati: "Nuramuka uretse aya mafaranga rwose, abapolisi nta kintu bari buze kugutwara." Ati: "Amafaranga rwose nuyareka, ukikomereza, ukigendera, abapolisi barakwihorera." Umukobwa ati: "Oh." Ati: "Nuko bimeze." Ati: "Naguhaye gasopo, reka nkwereka." Umukobwa agira gutya, atangira kumena umuti w'umugabo. Hanyuma umugabo reka asakuza. Ako mwanya polisi bayinjiye mu nzu. Polisi ati: "Amaboko yawe, mukuru, amaboko yawe yashyira inyuma." Ako mwanya nyine umukobwa bahita bamuta muri yombi. Umukobwa ati: "Mureke ngende." Ariko ati: "Mureke ngende." Umugabo ati: "Naguhaye amahirwe hakiri kare." Ati: "Urayanga." Umukobwa ati: "Ubundi kino gisabirizi cy'igisambo nicyo cyabinyibiye amafaranga." Umugabo ati: "Nyumva, muko." Ati: "Kuba ndi umukene rwose ntago bingira igisambo rwose." Ati: "Kuba ndi umukene cyangwa se nyine ntago bingira umujura." Umukobwa ati: "None se kuki amafaranga utayahaye polisi niba utari igisambo?" Noneho polisi nayo ati: "Rega amafaranga ariko tuyafite n'ubundi, ntabwo tuzi ukuntu byagenze." Kumbe ngo umugabo amafaranga yaje kuyaha polisi. Umukobwa ati: "Ngo iki?" Hanyuma ako kamwanya nyine iyi polisi ihita yereka umukobwa amafaranga. Kumbe amafaranga kuko kuri polisi yafite. Dore uko byagenze. Kumbe cyagiye umugabo abona amafaranga nyine muri poubelle, yahise ahamagaza abapolisi, hanyuma abereka amafaranga nyine, ababwira ko umukobwa ayataye muri iyo poubelle nyine. Nta kindi cyabaye nyine, umugabo yahise afata amafaranga nyine, ayasubiza polisi. Polisi nayo nta kindi yakoze nyine, yamushimiye cyane nyine. Umugabo ntabwo ugize yiba amafaranga, ahubwo yagize gutya, amafaranga ayaha polisi. Umugabo ati: "Ndabizi ko uriya mukobwa ari buze kugaruka." Ati: "Ndaza kubafasha tumufate rwose." Hanyuma bisa nkaho umugabo uranga yari yapanze na polisi nyine, bagirana deal nyine, bemeranya kuza gufata kino gisambo cy'umukobwa. Nta. Ikindi cyabaye nyine, umukobwa bahise bamuta muri yombi. Umukobwa ati: "Wa kigabo, uzi ko mba mbaye umukire?" Ati: "Ibintu nkoreye." Hanyuma uko kabonye nyine polisi ikimara gutambikana umukobwa, nta kindi cyabaye, polisi yahise ifata y'amafaranga iyata aho ngaho mu nzu y'umugabo. Umugabo nawe yatoragura amafaranga, ati: "Ofisa," ati: "mutaye amafaranga yanyu." Polisi aragaruka, bisa nkaho ariko umupolisi yari yataye nyine ku bushake. Umugabo ati: Polisi ati: "Amafaranga?" Ati: "Ntabwo nzi ibintu urimo uravuga, wa mugabo we." Mu gisambo cyajugunye amafaranga nyine muri poubelle, hanyuma ayo mafaranga yo, ayo ngayo yo, ayo ndakeka ari ayawe tu, ayo ndakeka ari ayawe, kuko ayisambuye ibyo twabonye cyajugunye muri poubelle. Bisa nkaho polisi nyine yari yemeye kuremera umugabo nyine hano amafaranga, yemera kuyasubiza umugabo nyine, ntiyayatwara. Umugabo nawe nyine asigaye aho ngaho aguye mu kantu nyine, bisa nkaho ari za mana zirebera imbwa zidahumbya nyine. Amafaranga nyine byarangiye polisi nayo yamusubije nyine, irayamurekera nyine, ntiyayatwara. Umugabo yasigaye aho ngaho nyine akize, nawe urabyumva nyine, yakubise jackpot nyine ya mbere. Hanyuma umugabo yarindukiye abwira akana kiti: "Chérie," ati: "reba icyo dufite hano." Akana nako kari aho ngaho nyine, bisa nkaho ngo karwaye nyine, ngo kamaze n'igihe kinini karwaye nyine. Umugabo uri aho ngaho bisa nkaho yibana wenyine. Umugabo ati: "Chérie," ati: "rwose ejo nzakujyana mu ivuriro rya mbere ryo muri uyu mujyi bakwiteho rwose." Hanyuma akana nako kati: "Papa," ati: "ndagukunda rwose." Hanyuma bisa nkaho umugabo nyine byarangiye nyine amafaranga yose nyine yari yanahaye polisi nyine ari we uyatsindiye nyine, kubwo kwanga kwiba cyangwa se kugira nabi nyine, yemera gusubiza amafaranga polisi. Birangira n'aya mafaranga polisi yamusubije nyine. Akaba ni agafilimi kacu karangiye. Ngusaba gukomeza kuba natwe ukora subscribe, like, share na comment. Wakoze cyane.